biratandukanyemo. Mbere hari ubumenyi ntari mfite ugereranyije n'ubu, haba mu kubaka igihugu dukoresheje ubwenge bwacu, ariko kandi no gutinyuka tugahanga imirimo. Ugasanga yibasiye igice cy'umujyi, ariko byibuze nimba hari nk'abantu baturuka mu nce za midugudu iri nka za Gahanda ku Rwesero, nka za Rukandiro, muri Kavumu. Ubutumwa naho ababyeyi, icya mbere burya bakunda kuvuga ngo icya mbere ni amakuru. Banyarwanda banyarwandakazi, reka mbashimire Cyangwa TV turayikunda, nkunda ibiganiro byayo. Ngira ngo reka nongere tubasuhuze kandi tubifurize ishya n'ihirwe mu mirimo yanyu ya buri munsi. Aka kanya twaba turi ku karere ndetse akaba ari ahateraniye urubyiruko rwinshi rugiye rutandukanye, aho rwari rumaze iminsi igera kuri 4 rurahurwa na yala. Ubu rero twaba tugiye kuganira na bamwe mu bayobozi bagiye batandukanye bitabiriye kino gikorwa. Ngira ngo tubasanze hano nk'umuyobozi uhagarariye ba mudugudu mu kagari ka Nyanza, ndetse bigaragara yuko wagiye usinyisha imihigo igiye itandukanye urubyiruko rwo mu karere ka Nyanza se by'umwihariko ariko mu murenge wa Busasamana. Nubuhe butumwa waho urubyiruko muri rusange nk'umuntu uhagarariye ba mudugudu? Murakoze. Ubutumwa naha urubyiruko muri rusange nk'umuntu uhagarariye ba mudugudu mu kagari ka Nyanza, nuko nashishikariza urubyiruko rwose gukora nk'ibyo urubyiruko rwakoze. Uru rubyiruko mu by'ukuri imihigo rwahize ni imihigo itanga icyizere cy'u Rwanda rw'ejo hazaza. Ibintu byose rero bitarimo urubyiruko ntago bigira imbere heza, kuko urubyiruko nirwo rugira imbere, nibwo ruzasimbura abayobozi bariho, nirwo ruzasimbura, nirwo mbese ruzagaragaza ibyiza by'u Rwanda rw'ejo hazaza. Nigira ngo nkubaze wenda muri rusange, hari ababyeyi bagiye batandukanye bajye bagira abanasi cyangwa bafite urubyiruko mu rugo rugira imyitwarire igiye itandukanye, ariko ugasanga kubitaho kugira ngo babe babagira inama bitabira amahugurwa nk'aya ngaya ntabwo bakunda kubikora cyane. Nubuye butumwa wabaha? Ubutumwa naho ababyeyi, icya mbere burya bakunda kuvuga ngo icya mbere ni amakuru. Hari igihe usanga ababyeyi nta makuru bafite, na rwa rubyiruko rwabyo ntibagaragaze, ntibegera ababyeyi ibijya mbere cyangwa se ibintu bibateganyirijwe. Bityo rero ababyeyi bamwe ntago nabarenganya kubera imirimo ya buri munsi yo kugira ngo urugo rubashe kwitabwaho. Ikindi, urubyiruko rwakabaye ruza ayo makuru. Ntabwo njye nk'umubyeyi, ntabwo umwana wanjye yazambwira ibintu byiza nk'ibi ngibi ngo mubuze kujyayo, ahubwo nahita mukorera gahunda yo kuzaza ajya yakitabira, kuko aya mahugurwa yara ni meza cyane, kubera ko nibura atuma urubyiruko rutihugiraho ngo rujye mu biyobyabwenge, ngo rujye mu ngeso mbi, ahubwo bakumva amabwiriza cyangwa se bakumva inyigisho zijyanye n'ejo heza hazaza. Murakoze cyane. By'ukuri nk'uko umaze kubivuga, amazina ni Placide Iradukunda, ndi umwe mu bahagarariye urubyiruko rwahuguwe na Young African Leader Alliance. Mu bigaragara rero hari byinshi twagiye twungukira muri aya mahugurwa, by'umwihariko cyane cyane twe kumenya agaciro dufite nk'urubyiruko no kubyaza umusaruro amahirwe tubona, ndetse kandi tukareka byinshi mu bikorwa bigiye bitandukanye tubona byishorwamo n'urubyiruko bagenzi bacu, harimo ibiyobyabwenge, harimo cyane cyane gufata umwanya bawuspendinga kuri social media bakora ibitari necessary, ibidakenewe. Kandi nanone twongera kungukiramo kwihangira imirimo, tukamenya ko amahirwe dufite ndetse n'amahirwe twabona uko yaba ameze kose twayabyaza umusaruro, kugira ngo n'ubuyobozi nabwo cyangwa se yagize indi nkunga iboneka ku ruhande yaza isapotinga aho natwe turi. Murakoze cyane. Muri rusange, mbere yuko mutangira amahugurwa hari uburyo mwari mumeze, ndagira ngo ngereranyirize mbere yuko mutangira no mahugurwa n'ubu ngubu mumaze kubana n'amahugurwa, niyo itandukaniro rihari? Murakoze cyane. By'ukuri mbere yuko dutangira aya mahugurwa wasangaga bamwe muri twebwe batazi agaciro kabo ubwabo. Nk'urugero, harimo bamwe muri twebwe batari bazi ko ushobora kwizigama amafaranga 500 yagera ku 10-20 ukaba wagira uko uyabyaza umusaruro yahereye ku gafaranga gake. By'ukuri rero hari uko twari tumeze mbere yuko duhugurwa, hari nuko ubu turi, by'umwihariko twagutse mu bitekerezo bitandukanye n'ibyo twari dufite.
reka tugushimire kandi nizere ko imihigo n'undi mwamaze gusinyana imbere ya gitifu umurenge ndetse n'uhagarariye ba mudugudu bizagenda neza. murakoze cyane. Murakoze cyane, nitwa Ngabonziza nk'uko babivuze, twahuguwe muri yara, ngira ngo ni uburyo bwiza bwo gutegura urubyiruko, uburyo bwo gutinyuka bugakora, hanyuma kandi nyuma yo gukora bakaba banakwiteza imbere mu buryo bwo gutinyuka bagakora. Ikindi kandi ngira ngo ibyo twahuguye byinshi muri yara harimo icyo kuba twatinyuka tugafasha igihugu cyacu nk'urubyiruko tukacyubaka, kandi ntekereza ko bizadufasha. Hanyuma icyo aya mahugurwa dusigiye nk'urubyiruko rwahuguwe muri yara ni uburyo bwiza ntekereza ko buzafasha urubyiruko cyane, haba mu kubaka igihugu dukoresheje ubwenge bwacu, ariko kandi no gutinyuka tugahanga imirimo, tugakora tukiteza imbere. Ngira ngo nk'uko wagiye ubyumva cyangwa abahuguwe mbere yanjye bagiye batubwira kenshi ko urubyiruko muri ino minsi kenshi uvuga ko ngo akazi kabuze, imirimo yarabuze, nta bushobozi. Ngira ngo rero icyo yaradufashije gikomeye cyane kurusha ibindi byose ni uburyo bwiza bwo kwihangira umurimo, ariko kandi no guhanga umurimo tugakunda n'igihugu cyacu. Tugira siroga y'urubyiruko uvuga ko urubyiruko ari imbaraga z'igihugu zubaka. Muri yara rero twarabyize kandi ntekereza ko byatugira umumaro, kuko icy'ingenzi cyane ku rubyiruko mbere ya byose ni ugukunda igihugu, niwo mugongo duhetse, igihugu ni umubyeyi. Niyo mpamvu muri yara twahuguye gukunda igihugu, kandi turakataje mu kwiteza imbere. Aya mahugurwa ni meza kandi ni magari ku rubyiruko rw'akarere ka Nyanza, by'umwihariko umurenge wa Busasamana. Murakoze, amazina yanjye nitwa Umuhire Diane, kuko nkaba narahuguye muri yara. Ubutumwa nabaha ni uko abakobwa natwe tugomba kwigira icyizere, tugafata iya mbere mu buyobozi, natwe tukayobora kuko turashoboye. Ikindi nshishikariza urubyiruko muri rusange kujya bigirira icyizere, tukava mu biyobyabwenge, ahubwo natwe tugakorera igihugu cyacu tukiyubaka. Bakuru bacu abatubanjirije baracyubatse, ariko natwe tugomba gutanga umusanzu wo kubaka igihugu cyacu. Mbere yuko muhugurwa na yara ndetse n'ubwo mumaze guhugurwa na yara, wabigereranya gute? Biratandukanyemo. Mbere hari ubumenyi ntari mfite ugereranyije n'ubu, ariko nyuma y'uko mpugurwa na yara hari ubundi bumenyi nungutse, yaba kwihangira umurimo no kunoza umurimo nkora mu gihe mufite, no kumenya kwandika ibyo nakoze nkabyandika, binshoboza kuba ntabyibagirwa, kandi bikanshoboza kuba namenya aho nungutse naho nahombye. Byaramfashije cyane. Murakoze, nitwa Gilbert Nshimyumuremyi, ndi umuhuzabikorwa urubyiruko rw'abakorerabushake mu murenge wa Busasamana. Ibyo koko nanjye ndi umwe mu bahuguwe na yara, Young African Leadership and Alliance. Rero nabaje bakenewe, baraduhuguye n'urubyiruko bagenzi banjye, kandi ngira ngo beretse urubyiruko icyo bita kwitinyuka, kubereka ko bashoboye, kandi ko kuba abayobozi b'ejo hazaza uhereye ku uyu munsi aribo barimo bamwe muri twe, ni ibisanzwe kandi birashoboka. Barabatinyuye rero, bereka uburyo bashobora guhanga imishinga bakayandika, bakabitegura ku buryo butandukanye. Ikigaragara cyo hari uburyo urubyiruko uyoboye ndetse uhagarariye mwatangiye muhugurwa, hari uburyo wabonagamo urubyiruko, ndetse n'ubu ngubu nyuma yo guhugurwa na yara hari uburyo ubonamo urubyiruko, wabigereranya gute? Njye cya mbere nakundiye yara ni uko bibanze ku rubyiruko rwa buri mudugudu wose mu murenge wa Busasamana. Bivuze ngo ni amashami baguye, ni amashami bafashe ku buryo byibuze ubutumwa bwatangwa bwagera kure hashoboka. Bitandukanye nuko hari igihe hashobora kuza imishinga runaka itanga amahugurwa, ugasanga yibasiye igice cy'umujyi, ariko byibuze nimba hari nk'abantu baturuka mu nce za midugudu iri nka za Gahanda ku Rwesero, nka za Rukandiro muri Kavumu, nka za Nyakwibereka muri Gahondo, niba hari umwana wavuye hano nk'ariya utari uzi ko umushinga ashobora guhera kuri bike afite kugeza kuri byinshi,
turashimira yara ko hari ibyo yatinyiye ku rubyiruko. Murakoze. Mbere na mbere nitwa Kwizera Martin, abandi country coordinator wa yara. Mu by'ukuri ku kibazo ko mwari mumbajije nyiranyije resultat ibyo ndi kubona uyu munsi nuko twari twabipanze tujya gutangira aya mahugurwa, ahubwo ndi gutungurwa. Ndimo ndabona urubyiruko rwari rubitegereje cyane, rwari rubitegereje, wabonaga rufite inyota yo kumenya kubana natwe nuko igihe kibaye gito, ariko mu by'ukuri nanabizeza ko tutagiye gutyo gusa, tuzagomba kubakurikirana mu midugudu aho batuye, tumenya amakuru, twifuza ko bibaye byiza tutanababura mu yindi mirimo tuzakora, kuko dufite imirimo myinshi nk'uko bibona. Ntabwo turebera mu Rwanda gusa, nubwo ariho dutuye, kandi ngo ntabwo twajya gutaka ahandi tutaritaka ubwacu, tugomba kubanza tukitaka, tukabona gutaka Afurika muri rusange, ariko n'ubundi twahereye iwacu. Ugereranyije uburyo mwibwiraga ko mwazabigeraho ni nk'ikigero cya kangahe ku ijana? Kirarenze nkurikije, ntabwo gukora ibikorwa bisaba umuntu ashobora kubona ati buriya basizemo ibifaranga byinshi, hari finance nyinshi, hari budget nyinshi. Oya, ntabwo gukora ibikorwa byo gukangura abantu cyangwa se gushishikariza abantu gukunda igihugu ndetse no kugikorera ndetse no kwikorera ubwabo, kuko iyo wikorera icyo gihe ukorera n'igihugu. Ntabwo bisaba rero kuba ufite budget nini cyane. Ni ukuvuga nkurikije participation cyangwa ubwitabire bw'abantu babonetse, biragaragaza ko 100% twabikoze neza. Murakoze. Nk'uko bivuze ninjye coordinator wa yara mu karere ka Nyanza. Kuri uyu munsi rero w'amahugurwa byagenze neza, wo gusoza byagenze neza, nta kibazo rwose. Ubuyobozi bwishimiye gahunda zacu nk'uko twabibagejejeho. Amahugurwa yari meza kuko abana bishimye, bahuguwe kuko babonye ko ari aho bavuye kandi ari aho bagiye kugera heza. Niyo mpamvu rero nta bintu byinshi twavugaho, byinshi babyivugiye mu byo mwabonye byose. Biriya nibyo byifuzo byacu kandi ni nabyo byifuzo byabo kugira ngo babashe kugera aho bagera. Tubitezeho iki muri rusange, society bitezeho iki by'umwihariko akarere ka Nyanza, umurenge wa Busasamana? Nk'uko mwabibonye mu murenge wa Busasamana abo twari turi guhugura, hari imihigo basinye igaragaza umudugudu bifuza uzira icyaha n'icyasha. Umudugudu bifuza rero uzira icyaha n'icyasha akaba ari nawe natwe twifuza, ndetse n'ubuyobozi muri rusange ku rwego rw'igihugu. Ni ikintu gikomeye cyane kizabafasha kubaka aho batuye nk'uko bari bahuguwe, banatumiwe muri buri mudugudu ari 2. Abo 2 rero bagiye kuba umusemburo wo kubaka wa mudugudu bifuza uzira icyaha n'icyasha aho batuye. Murakoze cyane. Nitwa Jackson Ntakirutimana. Nk'uko bivuze ndi umuyobozi wa yara. Yara iyo bisomye uri kubibona aha ngaha ni yara nyine, ariko yara bivuze Young African Leaders Alliance. Ni amagambo ane y'icyongereza. Ijambo rya mbere rero yanga ni ijambo rivuze abantu bakiri batoya. Ijambo rivuze abantu bakiri batoya, urubyiruko, abakiri batoya muri rusange. Hanyuma iri ikurikiraho African, ni Afrika nyine. Afrika ubwo bivuze ngo ni abantu bakiri batoya bo muri Afrika. Hanyuma yindi ikurikiyeho ni leaders. Leaders ivuze abayobozi cyangwa se abantu bayobora. Ubwo hanyuma hagakurikiraho irindi jambo riri hirya ryitwa alliance cyangwa se alliance. Alliance mu rurimi rw'icyongereza rivuze ubufatanye cyangwa se gukorera hamwe, groupe y'abantu, itsinda ry'abantu. Muri make aya magambo yitwa yara ni icyo ngicyo asobanuye. Yego. Ngira ngo hari ibikorwa bya yara mukora bigiye bitandukanye nabyo mwenda mwabidusobanuriraho. Ibikorwa rero uyu muryango ni umuryango umaze imyaka igera kuri 2. Tumaze imyaka 2 dukora ibikorwa bitandukanye nk'uko ubyumva. Young African Leaders Alliance ni urubyiruko, ni abayobozi bakiri batoya bo muri Afurika bishyize hamwe. Urebye nicyo bisobanuye. Abo bayobozi rero bishyize hamwe muri zimwe mu ntego bafite intego yo kuba impinduka, yo gutanga impinduka kuri society, yo kugira icyo bafasha. Ariko uwo muryango ubwo twishyize hamwe rero kandi turi abayobozi bakiri bato twifuza kugira icyo dukora, hari byinshi tugenda dukora.
dufasha urubyiruko rutandukanye, dutanga amahugurwa y'ubuyobozi, dufasha urubyiruko kumenya umuhamagaro wabo, guteza imbere impano bafite, dufasha abatishoboye, hari imishinga tugenda dukora, hari imirimo ifasha abatishoboye, dufasha abatishoboye, dukora imiganda, ndetse mu byo dukora bimwe na bimwe hari abana tugenda dufasha kwishyura amashuri, hari abana b'abakene badafite ubushobozi, hari abana b'imfubyi, hari abana bazamayibo bamwe twita abamayibo baba ku mihanda, bamwe na bamwe tugenda tubahindura ubuzima, tukabaganiriza bakabasha kubyumva, bakabasha kugira icyerekezo cy'ubuzima. Muri make rero ibyo dukora ni byinshi, ariko intego yacu ni ugufasha, tugahindura duhereye ku rubyiruko, kandi ibikorwa byacu twifuza ko bizagera muri Afurika yose duhereye aho turi twebwe. Yara rero ni itsinda rinini ry'abayobozi bakiri batoya bifuza gutanga umusanzu no kugira impinduka muri sosiyete. Yego. Uko biri kose Yara iza hari ikibazo yabonaga mu rubyiruko muri rusange, ndetse nk'uko bivuga mu bijyanye na leadership. Ese mu myaka 2 mumaze kumara mubona ari ikihe cyangwa se nihe mpinduka mubona yabigaragara mu rubyiruko? Impinduka zo ziragaragara, kuko ubu nakubwira nuko ntabo turi kumwe aha nazanye nabo, hari benshi twabaje kuganiza turabahindura, baguhaye ubuhamya bwabo nibwo wamenya icyo dukora. Hari bamwe dufite bakoraga ibyaha bitandukanye, barabasinzi, barabasambanyi, banywaga urumogi, banywaga itabi. Ubu ngubu iyo muhuye ni abantu bari ku murongo bafite icyerekezo cy'ubuzima. Iyo baguhaye ubuhamya rero ukumva aho bavuye, kandi nta kindi twakoze uretse kubaganiriza gusa, kubereka ko ibyo barimo nta kintu bizabagezeho, tukabaha amahugurwa atandukanye, byatumye bafata umwanzuro, bafata icyerekezo cy'ubuzima. Ibyo ni bimwe mu byo twakoze. Ikindi, dufite abana batandukanye turira amashuri. Ntago ari uko turi abakire cyangwa dufite amafaranga, tugerageza kwiyegeranya nk'uko navuye ko turi itsinda ry'abayobozi bakiri batoya bashaka gufasha, tugerageza guhuza ubushobozi, bamwe na bamwe tukabashyira ku mashuri, tukabishyurira amafaranga. Abo bana rero umwana muganiriye niwe waguha ubuhamya neza, kuko nimba uri kwishyura umuntu ishuri atari afite ubushobozi bwo kwiga, uwo nguwo niwe waguha ubuhamya neza. Rero dufite byinshi dukora, dufasha abatishoboye, dukora imiganda, tuganiriza abantu, dutanga amahugurwa y'ubuyobozi. Urebye ni byinshi cyane dukora, tugenda dukora kugeza ubu ngubu. Navuga ko impinduka zirahari kandi zarabaye, kandi ibyo turifuza kuba itsinda rinini muri Afurika yose, rizakomeza kubaho, rizakomeza gutanga umusanzu, tugakomeza kwaguka, tukiyongera, tukabasha kugira impinduka dutanga kuri community tubayemo. Ngira ngo rero nk'uko mubireba abanyarwandakazi mwese barimo dukurikiye, muherereye mu ntara zigiye zitandukanye, abaherereye mu ntara y'amajyepfo, abaherereye mu ntara y'amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba, namwe mudukurikira muherereye mu mujyi wa Kigali. Nk'uko mwabibonye twagiye tuganira n'abantu benshi bagiye batandukanye, hari abahuguwe na Yara, abayobozi ba Yara muri rusange. Byagenze neza, ni ibikorwa byiza bakora, kandi ngira ngo hari umusaruro ugaragara nkuko nabo bagiye babitubwira. Reka mbibutse, wowe utarakora subscribe ku Cyangwa TV, kora subscribe kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi byacu bijye bikugeraho mu bambere. Murakoze cyane, mwari kumwe n'umusaza w'imvi z'urenzi Ivan. Ciao ciao. Banyarwanda kazi, reka mbashimire Cyangwa TV turayikunda, kundi ibiganiro byayo.